Yes, reka musuhuze kandi mwifurize gukomeza kugira ibihe byiza wowe ubana natwe makuru yacu agiye atandukanye. Ka mbanze nkwisabire gatoya niba uri kubona aho ngo mu ijambo rwose rya subscribe hakande nurangiza ukande no ukazogera ubundi tujye tubana makuru yacu agiye atandukanye kuri Hagai TV Rwanda. Uyu munsi kuwa gatatu ku itariki 6 z'ukwezi kwa 11 umwaka w'ibihumbi 2024 mu karere ka Nyarugenge mu nkundamahoro mu by'ukuri ibije kuza kuba byahabera biteye ubwoba abantu benshi. Ni mu gihe uyu mwaka wa 2024 ubura ukwezi kumwe n'iminsi 24 kugira ngo tujye mu mwaka wa 2025. Ibije kuza rero kuba byabera muri aha ku nkundamahoro mu by'ukuri ni ibintu biteye ubwoba nk'uko uri kubona kuri screen zawe. Abantu bahuruye mu by'ukuri baje kureba ibije kuza kuba byabera ahangaha. No kuvuga ngo nukuri nge nkurikije ibintu biri kugenda biba no kuri isi igeze kure mwoka byaramwe no kuri abasenga mureke dusenge. Uyu munsi hari umujene wambwiye ngo ese kubera iki mu by'ukuri iyo umwaka ugiye kurangira abantu baba bari gupfa umunsi ku wundi. Ngira ngo ni mu gihe no kuri gishize tugenda twumva impfu zigiye zitandukanye zigenda mu by'ukuri zumvikana hirya no hino, ariko uyu muvandimwe agize gutya arangije afata umwanzuro wo kuvuga ngo reka ngewe niyambure ubuzima. Aje kuza rero kugira gutya ajya hejuru mu igorofa rya 4 mu by'ukuri arangije ahagararaho yitegeye neza areba hasi, arangije ahita avuga ngo reka niyambure ubuzima. Ahari ushobora kwibaza ngo ese mu by'ukuri ibi ngibi abitewe n'iki, ese kubera iki abikoze, ese ni impamvu yabiteye, cyane ko n'abantu bagiye batandukanye ari byo bari gukomeza kugenda bibaza. Gusa bamwe bakavuga bati yari umujura, yarahaza ubuzima, abandi bati donc yabanaga n'umugore yari yaramunaniye. Buri wese mu by'ukuri agenda avuga ibye nk'uko uri kugenda ubibona kuri screen zawe. Hano urabona ko ari mu nkundamahoro ahazwi nka Nyabugogo cyangwa se kwa Mutangana. Mu by'ukuri urabona abantu bagiye batandukanye bari bahuriye na ahantu n'ubundi hacururizwa cyangwa se hakorerwa imirimo y'ubucuruzi, ariko mu by'ukuri uyu nyakwigendera yagize gutya ajya hejuru mu igorofa rya 4, cyane ko iryo gorofa rya 4 n'abantu benshi bakunze gukoreramo niho yaje kuza kuba yajya. Abandi rero bari munsi ngo barangije baramureba, barangije babona ngo ahisenga agira gutya rwose ngo afata ukuguru ngo arakurenza, ngo arangije ngo ahita asimbuka agwa aho hasi nk'uko uri kugenda ubibona kuri screen zawe. Ngira ngo n'ubundi bahise batangira kuhakoropa mu by'ukuri kugira ngo bahatunganye, kuko byari biteye ubwoba mu by'ukuri nk'uko uri kubona. Abantu bari bashungereye bibaza bati ibi bintu bibaye n'ukuri ntabwo rwose ibintu byari biherutse kuba. Ariko icyo navuga nuko cyangwa se nakwibutsa nuko ahantu mu nkundamahoro no kubera iki ariho abantu bagiye batandukanye abenshi bakunda kwiyamburira ubuzima. Ngira ngo ntabwo ari ubwa mbere n'ubundi muri kano karere ka Nyarugenge n'ubundi ahazwi nko mu nkundamahoro n'ubundi hadasiba kumvikana mu by'ukuri impfu z'abantu bagiye batandukanye, akaba ariho bajya kwiyamburira ubuzima. Wakwibaza ngo ese kubera iki iyi nzu yitwa inkundamahoro, ariko mu by'ukuri ukaba ubona ibihakorerwa ahubwo bisobanura ko mu by'ukuri ahubwo abantu bajyayo nta mahoro baba bafite ibibazo by'ubuzima bugiye butandukanye. Ngira ngo imbangukiragutabara yahisiza iratabara n'ubundi umurambo wa nyakwigendera ujyanwa ku bitaro. Nk'uko amakuru twabashije kuyamenya nuko abantu bagiye batandukanye bagiye bakomeza kugenda bavuga ko uyu mugabo yari mu kigero cy'imyaka 40 gutyo na 45 mu by'ukuri, ariko ngo akabango yari asanzwe n'ubundi ngo akorera hariya mu nkundamahoro cyangwa se ariho mbese atorera ubuzima bwe bwa buri munsi. Ariko
abantu bagiye batandukanye n'ubundi basanzwe bahakorera yaba n'abahisi n'abagenzi bakomeje kwibaza mu by'ukuri impamvu uyu mugabo w'imyaka 45 wafashe umwanzuro wo kuza kuba yakwiyahura mu by'ukuri ku manywa y'ihangu, abantu bareba bakibaza bati kuko biba byagenze gute. ngira ngo navuga ko ibi bintu nk'uko uri kugenda ubibona kuri screen zawe, ngira ngo uri kubona abantu bari bahagaze bashungereye bari kwibaza mu by'ukuri ibije kuza kuba byaba. ngira ngo hari n'ibitangazamakuru bimwe na bimwe byabashije kuhagera nka Ndimbati, urabona ko rwose yipanze akazi. Ariko abantu bagiye batandukanye mu bibazo numvaga bagiye bakomeza kugenda bahata Ndimbati, bavugaga bati se Ndimbati wabaye umunyamakuru ryari, ibintu ko tutari tubikuziho byagenze gute, wipanze akazi gute? ngira ngo Ndimbati numwe mu bantu rwose bipanze akazi k'itangazamakuru kandi ubona ko abikora neza, nubwo bamwe baba batabyumva, ariko buriya we aba yafashe umwanzuro kuko yumva ashoboye. Rero nta mpamvu yo guca umuntu intege. Bamwe bati rwose Ndimbati wagakwiye kujya kwikinira komedi nizo dusanzwe tukuzimo. ngira ngo nk'ahanga urabona bamuhataga ibibazo byinshi, bati Ndimbati reka tugufotore, ati ariko ubanze rwose utuganirize utubwire ubundi wabaye umunyamakuru ryari, byagenze gute? ngira ngo Ndimbati n'ubundi niwe navuga iyi nkuru wayihostinze bwa mbere mu by'ukuri wabashije kuza kuba yagerayo. no kuvuga ngo uyu munsi ibingibi bitimara kuba n'ubundi polisi ishinzwe umutekano wo mu muhanda ndetse n'umutekano muri rusange w'abaturarwanda yahise ihagera, abantu ibashyira ku murongo ndetse bagenda bagabanya n'akavuyo cyangwa se gushungera kwari guhari kwinshi. ariko mu by'ukuri bakomeza kwibaza bati ese niki kiri gutuma abantu biyambura ubuzima, niki kiri gutuma abajene biyambura ubuzima? Bamwe bati impamvu yiyahuye, ati ushobora gusanga mu miryango yabo harimo wiyahuye nakubitwe, mu by'ukuri ugasanga ariyo mpamvu nawe yafashe umwanzuro wo kuza kuba yakwiyahura. Abandi bati yibaga, ati byanashoboka ko yaba yaribye umuntu akaba yaramuroza akabura amahoro, akumva haza ubuzima akaza kuba yafata umwanzuro wo kuza kuba yakwiyahura. Bamwe bati ni amahoro umunyabyaha, iteka iyo ukora ibintu bibi birakugaruka. ngo muri iri soko hano mu Nkunda Amahoro ngo abantu bari baramaze kumenyera, bari baramuhaze ngo yari igisambo ruharwa. ariko ukibaza ibingibi kuba wenda yari igisambo koko, ibyo nibyo byatuma avuga ngo reka niyahure niyambura ubuzima? ngira ngo ibyo ni ibintu abantu bagiye batandukanye bakomeje kugenda bibaza. ariko abandi bakagira bati buriya wamenya umuntu aba yifitiye ibibazo bigiye bitandukanye. hari n'igihe wenda kwiyahura bitaturutse kuri ubwo bujura, wenda byaturutse no mu bindi bibazo bigiye bitandukanye umuntu aba afite. mbese muri make babonye ibintu biba gutyo. gusa icyo navuga nuko nyine yamaze kuba yava kuri ino si y'abazima, nuko urugendo rwe arurangije. ariko bakomeje kugenda bagira bati buriya urazi n'ikindi, wapfuye naririrwa, wiyishe ngo naririrwa, ngo wiyisha bishaka, uyu nta mpamvu yo kurirwa. ngira ngo ni ibitekerezo bya bamwe bagiye bakomeza kugenda batangaza. reka njyewe rero n'ubundi ngushimire kandi nkwifurize gukomeza kugira ibihe byiza. Assalam, shalom, shalom, hasta la vista, bye bye, ciao.